Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe, mbahaye ikaze kuri Dufitimana TV, wowe ubana natwe buri munsi, wowe udahwema kudukurikirana, wowe ijambo ry'Imana urihereza abandi, nkusabiye umugisha ku Mana, Data wo mu ijuru aguha umugisha. Tumaze igihe kinini twumva ijambo ry'Imana kandi n'uyu munsi turacyaryumva, ariko mwene data icyo nkusaba ni uko ugomba gushyira mu bikorwa icyo ijambo ry'Imana rikubwira, nibwo ubuzima bwawe buzahinduka, nibwo ubuzima bwawe uzabona buri kuva ku rwego rumwe bujya ku rundi. Imana ishimwe, haleluya! Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Nizere ko icyumweru cyagenze neza, nizere ko wagize ibihe byiza, kandi n'uwo bitagenze neza turamwihanganishije, Imana imukomereze amaboko, Imana ikomeze imwiteho, kandi Data wo mu ijuru akomeze abane namwe. Reka mbere y'uko twumva ijambo ry'Imana, reka dusenge, dushime Imana ko Imana yabanye natwe iki cyumweru cyose, tukaba turi kugisoza tugiye gutangira n'ikindi. Ntabwo ari wowe, ntabwo ari imbaraga zawe, ahubwo ni imbaraga z'Imana. Ni kuba wararinzwe, ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari igikundiro, ahubwo ni ubutware bw'Imana kuba ikikurinze, kuba ikigufite mu maboko yayo. Ujye ushima Imana, ujye uvuga kugira neza kw'Imana. Haleluya. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko wabanye natwe uku kwezi kwa karindwi duhereje inyuma, tukaba dukandagiye mu kwezi kwa munani. N'imbaraga zawe n'ubutware bwawe Mana. Haleluya, haleluya. Turagushimiye ko uturangaje imbere, turagushimiye ko uri mu ruhande rwacu. Ndagushimiye Papa, kugira neza kwawe bitarondoreka ku buzima bwacu, uhimbazwe Mwana. Ndagushimiye ko n'uyu munsi waturinze, ndagushimiye ko ukomeje kuturinda. Haleluya. Komeza ugirire neza buri wese, kandi Mana uhe umugisha buri wese udukurikirana kuri Dufitimana TV, ndetse n'abandi mwumva ijambo ryawe bakarikomeza bakaryumva, uhindure amateka, uhindure ubuzima bushaririye ku buzima bwabo, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Hari ijambo dusanga muri Yesaya ibice ni 40, turasoma n'umurongo wa 30. Hari ijambo rivuga ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ngo ariko abategereje Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bazatumbagira mu kirere boruhikishije amababa n'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Imana ishimwe, iri ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo abasore b'imigenda ngo bazagenda baruhe, ngo bazacogora. Haleluya. Imana ishimwe. Ndiho ntekereza kuri iri jambo, abantu baracogoye, abantu bacitse intege, ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo abasore b'imigenda ngo bazacogora, ngo bazananirwa. Imana ishimwe. Haleluya. Reka nkubwire, nubwo hari abari kunanirwa, ariko reka nkubwire, Uwiteka kuko aturangaje imbere. Haleluya. Ntukwiriye gucogora, ntukwiriye kunanirwa, kuko Imana iri kumwe nawe. Ngo abasore b'imigenda ngo bazagenda, ngo bazaruha, ngo bazacogora. Haleluya. Ngo ariko abategereje Uwiteka. Natekereje kuri iki kintu, natekereje kuri iri jambo ry'Imana, abategereje Uwiteka ngo bazagenda, ngo ariko ntibazananirwa, bazahura n'ibikomeye, ntabwo bizigera bibaca intege, kuko bategereje Uwiteka, kuko Imana iri mu ruhande rwabo. Imana ishimwe. Haleluya. Abategereje Uwiteka, Imana ishimwe. Ese we mama, utegereje Uwiteka? Ese we mukobwa, utegereje Uwiteka? Ese we musore, utegereje Uwiteka? Ese aho iby'Imana yavuganye nawe urabitegereje, cyangwa ucitse intege, cyangwa usubiye inyuma? Ariko ijambo ry'Imana ngo abategereje Uwiteka ngo bazagenda, ngo ntibazananirwa, ngo haleluya, ngo bazasubizwamo imbaraga nshya. Imana igusubizemo imbaraga nshya mu buzima bwawe mama, Imana igusubizemo imbaraga nshya mu buzima bwawe papa, haleluya. Ngo mwe kubyitaho, ngo mwe kureba ibyahise, haleluya, ngo ahubwo kuko ngiye gukora ikintu gishya mu buzima bwawe, ngo aho ntimuzakibona. Imana ishimwe. Reka nkubwire, na n'uyu munsi Imana iracyakora, na n'uyu munsi Imana ntabwo yigeze inanirwa ku buzima bwawe, ahubwo wowe warananiwe, ahubwo wowe wacitse intege. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo we gucika intege, we gucogora, kuko Imana iri mu ruhande rwawe. Haleluya, haleluya. Ngo ariko abategereje Uwiteka ngo bazasubizwamo intege nshya. Imana igusubizemo imbaraga nshya, Imana igusubizemo izindi mbaraga zo kunesha icyaha, Imana igusubizemo imbaraga zo kurwana n'ibyo ubona n'ibitagaragara, wongere ube mu bihe byo gusenga, kuko Imana igiye gusuka umwuka wayo kubera bayo. Imana igiye gusuka umwuka wayo ku bamutegereje, ku badacika intege, ku badacogora. Haleluya. Ese wowe uracyategereje Uwiteka? Ese wowe uracyabana n'Imana muri ibi bihe biruhije byagenda? Pawulo niwe avuga ngo hazabaho ibihe bigoye, hazabaho ibihe birushya. Reka nkubwire, ibihe turi kwinjiramo ni abategereje Uwiteka. Ibihe turi kwinjiramo ni abakwiriye kubana n'Imana. Ibihe turi kwinjiramo ni abakwiriye kuguma ku birindiro, bagasenga, bakabana n'Imana. Abo ntibazigera baruha, abo ntibazigera bananirwa, abo ntibazigera bacogora. Oh, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Haleluya. Imana yiteguye kuguha izindi mbaraga. Imana haleluya. Imana yiteguye kugusukira undi mwuka wera. Haleluya, haleluya. Oh, abamenye Imana abo ntibazigera. Imana izababundikira, izabahisha mu mababa yabo, izabarinda ibihe n'ibihe, ibigoye izabarinda, kuko babanye n'Imana. Ongera ubane n'Imana, ongera utegereze Imana. Imana ishimwe. Kristo ni umunyembaraga mu buzima bwacu. Naho isi itamwemera, naho isi itamuha agaciro, ariko Kristo yaje mu isi aje gucungura umwana w'umuntu, aje kugira ngo tubone amahoro. Niyo mpamvu isi ifite amahoro, niyo mpamvu isi ifite umudendezo, nuko Kristo yaje mu isi aje gucungura umwana w'umuntu, aza kugira ngo tubone amahoro. Niyo mpamvu haleluya uryama ukizigura, ugasinzira. Oh, haleluya, Imana iracyagufitiye. Haleluya, Imana iracyakurinze, Imana iracyagufitiye icyizere. Wicika intege, wicogora, Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Haleluya. Mu bihe bikomeye, mu bihe biruhije abagenzi, mu bihe abantu babona ko ibyacanze abantu, Imana iri mu ruhande rwawe. Haleluya. No mu bihe bikomeye izakugaburira, no mu bihe bitoroshye Imana izabana nawe, izagendana nawe. Imana ishimwe. Haleluya. Tugiye gusenga Imana, ariko ongera utegereze Uwiteka, we gucogora, we kunanirwa muri uru rugendo. Haleluya. Muri uru rugendo ni urw'intwarane. Haleluya. Muri uru rugendo ukwiriye kubana n'Imana. Imana izagukomeza, Imana izagendana nawe. Haleluya. Imana izakuyobora, Imana izakwereka inzira ukwiriye gucamo. Nubana n'Imana, nukomeza kubana n'Imana. Reka dushime Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ijambo ryaratubwiye ngo abasore b'imigenda ngo bazacogora, ariko ngo abategereje Uwiteka Imana izabasubizamo imbaraga nshya. Imana igusubizemo imbaraga nshya mu izina rya Yesu. Amen.